Yesu ajahinduka uko yarari niko akiri ajahinduka agacupa guhinduka namba kamugaragaraho ahora ari uwo kwizerwa Yesu nayo. Haleluya, haleluya. Ni Pastor Dr. Gakwaya Emmanuel. Nongeye kubashimira uyu mwanya mubonye kugira ngo dufatanye iri jambo ry'Imana riri mu Baheburayo igice cya 13 umurongo wa 8 vuga ngo Yesu ko yarari ejo n'uyu munsi niko ari kandi ko azahora iteka ryose. Amen. Uyu murongo urebye neza tugira abayobozi benshi ndetse bakagira na gahunda nziza zo gufasha abantu, ariko iyo tugeze ku muyobozi uyobora abandi bayobozi Yesu Kristo dusanga ari agahebuzo. Abayobozi bashobora guhinduka ariko Yesu we ntajya ahinduka. Umwami Yesu twagombye kumwizera kamwiringira ibihe byose kuko niwe wadukunze tukiri abanyabyaha, aratwitangira kugira ngo dushoboye kubona ubuzima buhoraho muri we kugira ngo tuzabane iteka ryose. Yadukunze rero urukundo ruhebuje, numva ko yarari ejo yakoreye igihe cyashize ibyo yakoze, ibyo ashobora gukora n'uyu munsi byose byadukorera ndetse n'ibyo azakora mu bihe biri imbere. Yesu nta gacugo kagaragaza ko ashobora guhinduka. Numva rero twakwiye kumwiringira kamwiha kugira ngo ayobore ubuzima bwacu. Ntahinduka. Umwami Yesu ntahinduka, azi byose, ashobora byose kandi abera hose icyarimwe. Ni Imana kandi yabaye umuntu kugira ngo aze kuducungura. Urukundo rwe ntirugira akagero. Turashima rero Yesu Kristo, umwami w'abami, umutware w'abatware, kuko muri iyi si ihindagurika ahora ari wa wundi, kuko yarari ejo n'uyu munsi niko ari kandi ko azahora iteka ryose. Ibyo yakoraga, ibitangaza yakoraga, n'ubu arabikora kandi azakomeza kubikora. Ibyo yagukoreye, ibyo yakoreye bariya abakera, natwe arabidukorera ubu ngubu kandi n'ejo azakora, no mu gihe kiri imbere azakora ibindi bikomeye. Nibwira rero ko tutaba tugize nabi, twaba duhisemo neza, ahubwo twizeye umwami Yesu kugira ngo atuyobore ubugingo bwacu, kugira ngo aturwanirire intambara yarwaniriraga abakera, natwe araturwanira kandi no mu gihe kiri imbere azakomeza arwanirire abamwisunze, kuko ni umwami w'abami, ni umwami udahemuka, ni umwami kandi n'umukiza wacu. Yaje kuduhuza n'Imana, tukaba tuyimushimira. Icyubahiro kibike none iteka ryose. Amen.